Videwo irenga iminota 10 y'uwo bita ngo Yampano yamaze kugera hanze. Ngiye kuyibereka, ariko mbere y'uko nyibereka, mbere y'uko by'umwihariko tuyireba, ndagira ngo mbanze ntange kano gatangazo kitonderwa. Niba uzi ko uri umwana rwose ukiri mutoya, iyi videwo ntiwirirwe uyireba, ntiwirirwe uvuga ngo ugiye kujya kuyireba ngo urebe. Oya, niba uri mutoya, iyi videwo ntabwo ari iyawe. Gusa mbere yuko tuyireba, mugiye kumubarira gato cyane, tubanze twumve amagambo Jihadi amaze gutangaza noneho aha ngaha, ngaruke mbereka videwo yose. Twagiye. Ariko nyine Yampano, abafite impano tu, abafite iki? Impano. Ko ufite impano, cyangwa bashaka kutwereka yuko hari indi mpano ku ruhande ufite, turi kukota. Wabyanga wabyemera, sinzi. Rero nagiye kubona nipostingiye, mbona kari kwandika we mu bantu uri kwandikira unkure mu magambo, kubera yuko koko n'ubu video baracyayinyoherereza. Ego, oya, ntabwo yari cya gihe Satani aba ashaka ko wirukanwa ku hari ukuntu Satani agushuka kuza udukoryo, ubundi akakujyana kuri social media cyangwa akagutwara kuri Snap. Umva wa bana bati cyokora bana Nyagasani, ati nanjye iriya video yanteye ubwoba, ati nayirebye ndikanga. Wikangiye iki na nyir'ubwite? Oya, Yampano afite impano cyane. Yampa ufite impano da umuntu nababwira. Jaja, ndagukunda, urakoze cyane. Ore umva, ati cyokora Jiha, nanjye iriya video nayirebye ndatitira Umva uyu se wibite live. Ego ko uyu ari kumbwira ngo live ni sangahe kandi jyewe nyiriho nawe ngo cyokora shaje ha, ngo icyo ngukundira ngo udaza ukatwaupdatinga, ati iyo video nanjye nayibonye, ariko disi wowe, disi nyine nibyo koko urinjajwe mwabana mwe. Rero hari ikindi kintu mutazi, njyewe ntabwo ndenganya rwose Yampano kuba yarafashe video, ni uburenganzira bwawe rwose Yampa, rwose ufite right, ariko nta burenganzira ufite bwo kuyitwoherereza abantu bose. Ubwo ntubuze rero wowe ubwo usa ntabwo ubwo tuvuge ko wari uri gutwikara. Ayi, aha washiririye, witwitse rwose, aha watwitse nabi pe. Nimba bya bindi mwiha byo gutwika, kuko iyi video wari uyifite muri telefone yawe, kuba twayibonye kuri iki cyumweru, ubwo washatse kudusangiza ibyo wari uri kumwe muri iyi weekend. Nanjye ndabakunda bidasubirwaho, munshinyire. Umuntu akicara akishyira video ye hanze, nta n'isoni afite Yampano, warangiza ukaba uri gushoka abantu ngo kubera iki mufite ino video. Ndayifite, video ndayifite, ndayifite, ariko ikosa ntakora mu buzima ni iryo kugira umuntu n'umwe nyoherereza. Ariko ubundi muhame hamwe tubote, ubu turi kubotera mu bikari. Ego, njyewe rero mvugira hanze nk'induru. Cyokora ufite umuzigo da, ufite umuzigo dada. Aha se mwashakaga kwiyerekana no kwimurika? Cyokora uwo mukobwa arasisa, Mukobwa arayisisa ukagira. Urabona rero ko harimo abantu baba bafite impano y'ubusambanyi, hari impano yo kuririmba, hari n'impano y'ubusambanyi. Izi mpano zose rero urazifite, muri abasambanyi. Rero n'uyu mukobwa mwari muri gusambana nawe afite impano y'ubusambanyi, nawe ufite impano y'ubusambanyi, muri abasambanyi kabuhariwe. Ahubwo ndabona mwishyize ku itara. Impano ko uyifite, ego ko umukobwa we ki ko ayimirabungura, arayiyongobeza, arayiyongobeza, aragira ati igira hino ngo usise, arayireba ngo ah, ngo none se ngo ntabwo abantu batubona. Ibaze ko mwatinya abantu baca ku idirishya bababona, ntimutinye public muzaba mwayihaye. Yego, yego wowe, yego wowe timu fatishi, yego. None se njyewe nati njyewe se mfite ikibazo cyo kuvuga ku yanjye? Nanjye iyanjye yarasohotse shushu. Ahubwo nizere ko izanyu ziri gusohoka zitari kubatera ikibazo. Gisa hari ikibazo byanteye? Nta kibazo byanteye. Si jye wayifashe ngo gishyire hanze, ni umukiriya wayishyize hanze. So mureke rero tujye twicara twotane, umwe yota umuriro uyu munsi, undi yota undi. Jyewe se wumva mfite ikibazo cyo kubota? Gashibutisi, nta kibazo mfite cyo kubota. Nabo abanyamurenge banyu ndaje mbote wanjajwaho. Weho wanasanze muri inbox, numva utangiye kuzana ibintu by'amatiku ngo kuvuga ngo abanyamurenge. None se si abanyamurenge? Hari ubwo ari abarundi? Ni abanyamurenge wanjajwawe. Mpite nanabikubwirira hano noneho. Nta ngo Abana baricara, umwana ati enda, ati, ntiwigeze utinya ikintu cy'iki cyo kuvuga ngo abantu bari guca ku idirishya nibo bonyine mwatinya. Bari bace ku idirishya. Umugore ati ntibatubona. Buriya umugore yari yizeye idirishya. Umva, barikohora sasa, harashya. Ureke b'Abanyamurenge nabonye baba bari mu biringiti. Hari buretse reka nze mbabwire abandi. Hanyuma rero ikintu nje kubwira Abanyamurenge, nabonye amavideo yabo menshi cyane yagiye hanze. Mwa Banyamurenge mwe, namwe muri indaya, muri indaya butwi, muri indaya, indaya. Ariko ikintu muturusha ni uko mwihisha mu gakiza, ariko ubundi mwese muri kimwe natwe. Ntihazagire uwicara ngo aseke, oya, mwese turi kimwe. Ikintu cyo kora mu ndusha ni uko mujya no kubisengera mwebwe, ni uko mujya kubisengera pe. Mureke mbanze mbumvishe ijwi hano, reka mbanze mbumvishe ijwi hano. Iya ya mpano yo tube tuyisimbutse, kuko umva ndabona abantu bari kuyohererezanya nk'amasuka. Mwumve, muretse mwumve umuntu wagiye gusambanya umugore utari uwe. Iyi videwo iri he? Iyo audio iri he? Nako aha ngiyi. Mutege amatwi mwumve. Iya ya mpano yo mube muyisimbutse, kuko n'indi mpano afite, kuko aba bana bafite impano y'ubusambanyi. Thank you, honey. Umva. Urakoze, umugore mwiza. Uyu muntu yari ari kubwira, wumve ukuntu yari ari kubwira umuntu utari n'umugore we, uwo yagiye gusambanya. Uretse wumve. I love you so much. Wangiriye neza nawe. Aho. Uzi ko akinyuma ngakunda cyane. Ngo yamuhaye ak'inyuma. Ndagira ngo noneho warangije nka gatatu. Aho. Warangije nk'ihane ndabisanzwe ngo nturuka akinyuma, nako ndagira ngo warangije. Mana, gera nzi ko Abanyamurenge akenshi mwibera mu nzu y'Imana, mukajya gukora ibintu by'amabi, mwaragize mwararongoranye, ariko ntabwo nari nzi ko habamo n'indaya, kuko ukuntu twebwe njye bafata nk'abantu bibera mu rusengero, muhora ku karago musenga. Ariko reka mbabwire. Uzi ko nagiye kurangiza akinyuma utangiye kwinyarira. Utangiye kwinyarira. Ngo nzi ko nagiye kurangiza k'inyuma ngo uhaye urangije, ariko barashe na mugabo. Muretse wumve. Thank you, honey. Urakoze, umugore mwiza. I love you so much. Wangiriye neza nawe. Tubizi ko akinyuma ngakunda cyane. Ndagira ngo noneho warangije nka gatatu. Warangije nk'ihane ndabisanzwe ngo nturuka akinyuma, nako ndagira ngo warangije. Uzi ko nagiye kurangiza akinyuma utangiye kwinyarira. Utangiye kunyara, utangiye kumanuka. Iyi nyabwa y'Umunyamurenge shahu ni indaya. Turarana nkagubwa neza cyane. Twendana neza, chérie. Twendana neza mu rukundo. Ukaba satisfait, naje nkishima. Nta bintu byo gutana mu nzira. Ingo nyinshi zimwe zagowe zarusha. Data wo mu ijuru akomeza kurambana. Imana ishimwe cyane n'ukuri. Uyu munyagwa yarangije. Oya, ni audio, ndongera mbasubirizirize munshyiriremo imitima, mu imitima, kubera yuko nijye muntu ubabwira kuri ibi bintu. Uyu munyagwa yagize ati Imana yasoje amubwira ati Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kwishimira, ngo nta bintu byo gusigana. Ariko bana Abanyamurenge we, muri mu bihe byanyu byo kwiyereka. Umva, ngiye gufunga umunwa mwabana mwe. Mubanze mushyiremo imitima hano, ubundi mfunge umunwa. Erega ntabwo uburaya buri ariko mwari muzi yuko ari gukorera online njyenyine. Reka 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 reka, hari benshi. Aragira ati data wo mu ijuru akwishimire kubwo kumpa inyuma, ati twarindanye, atari kuzi ko warangije nka gatatu wa. Ariko umva, ubu rero mubanze mufungura amatwi, mwegezeho ibintu byose. Nanjye ngiye kwihangana nceceka, ariko sinzi ko ndibuze kuza kubishobora, kuko hari aho bigera nkahwera. Ngo thank you, honey. Kandi uyu ntabwo ari umugore we, ni indaya yagiyeho. Ngo uzi ko wampaye ak'inyuma, ngo urabizi nawe ko mpaye nkunda ak'inyuma, ngo twarindanye wa. Ayi, uyu ni umuyumbe koko. Bikira Mariya, ndaje mbatsemo n'abandi. Mazi Mazi Yemba boy, how are you? Umva, mumbabarire mufunge mu mwanya, kuko ariko kuko ubuje hano gukora iki? Kuko urananiye wa mwana we, kuko urananiye. Ubuje hano gukora iki? Umva, mumbabarire mufunge umunwa, mwumve ikintu cyitwa umuyumbe hano icyo yikora. Ni Abanyamurenge aba. Reka nze ndababwira n'abandi amavidewo yawe cya. Hari uwo nabonye noneho uri gusesera muntu, hari uwo nabonye w'umugore w'umupasiteri. Ntabwo nshobora kuyazana, ntabwo bishoboka. Uyu umugore w'umupasiteri ari kumwe umwana, aragenda arayikabukira. Muravuga ngo online. Ego ko undi nawe cyokora. Reka mbanze mbumvishe aya majwi mwambwiye ngo nayavugiyeho. Gahunda ni ukurindana. Umva, ubu gahunda ni ukurindana. Ego, ni ndinda ye, ni ndinda da. Hey, ni ndinda kuko inyuma. Umva, gahunda ni ukurindana, twubahane, mundinda turindana. Wansuhuje da, Igihozo Joyeze, bite chérie? Mana we, ubu mba nashyushye, natogose jyewe ku bintu kuza kuvuga ku bintu byanyu. Cyokora mbagira inama, bino bintu cyokora Jihad online bari kugukorana. Cyokora mureke mbabwire abantu mwa online, naherutse ariya ari jye jyenyine ukora online. Namwe mwaje online gukora iki? Niturindane. Reka mwumve gahunda yo kurindana hano. Umva mana, ndagusabye mubanze muvuge ngo turindane, mubanze mushyiremo hano ngo turindane dada. Ese ya mpano yibutse kurindana n'uriya ra? Ibyo byo ko ntigeze nanabirangiza kubireba jyewe, nabibonye numva umushinya ngo muduhe imipuri y'Abanyamurenge iri kuvuza ubuhuha muri iyi mihanda. Cyokora Abanyagwa bafite imboro zirigondoye nk'intuzenya, zirigondoye nk'imigondoro y'ibishyimbo, zirigondoye. Hey, koko Jihad, ndagukunda, nzakora iki? Komeza nyine unyikundire. None se byagenda gute? Turindane, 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 kuko inyuma ni gahunda n'indinda. Reka nze. Thank you, honey. Urakoze mugore mwiza. I love you so much. Wangiriye neza nawe. Tubizi ko akinyuma ngakunda cyane. Ndagira ngo noneho warangije nka gatatu. Warangije nk'ihane ndabisanzwe ngo turuka k'inyuma, naho ndagira ngo warangije. Uzi ko nagiye kurangiza k'inyuma utangiye kwinyarira. Utangiye kunyara, utangiye kumanuka. I love you, honey. Niwe turarana. Gubwa neza. Tuba turarana nkagubwa neza cyane. Tuba twendana neza, chérie. Twendana neza mu rukundo. Ukanyurwa, ukaba satisfait, naje nkishima. Nta bintu byo gutana mu nzira. Nk'ingo nyinshi zimwe zagowe zarushe. Data wo mu ijuru akomeza atugirize neza, akomeza aturinde, aduhe kurambana. Ntabishimwe cyane ni ukuri. Ngiye kuyisubiramo. No, asante sana ku bantu bari kohereza mobile money. Iyi live ibigomba kwishyurwa. Ah oui, Iyi live ibigomba kwishyurwa, yes, kuko urukuta rwanjye rurishyurwa. Ntabwo njyewe nzajya mbaha shoka ubuntu, ntabwo bibaho, njye ntabwo ntuye i Yerusalemu. Umva, ngiye kuyisubizamo noneho buri muntu arajya anyandikira ijambo ari kugenda yumva, kandi agomba kurizirika ku nkingi y'umutima. Urumva, nta bintu byo kwibagirwa, ariko gahunda yo kurindana, buri muntu arajya yumva ijambo rimukomyemo hano. Kuko abantu bari kunyandikira ngo please dusubirizemo. Mana, mwumvise ko ahantu hasetsa, aha naho ndafunga umunwa. Uyu ni umurokore w'Umunyamurenge. Noneho umva mu nyumvira aya magambo baba bafite ngo data wo mu ijuru akwishimire, atamwishimira da. Ariko ubwo mwebwe mumara kubikorana n'abantu banyu bamaze kubaka umutwe inyuma, mwarangiza mukihinda, mugahita mwambara amapantaro mwiruka. Mujye mwumva abandi bana ukuntu babasabira imigisha, mwanshashwamo. Buri muntu aravuga icyo yumvamo. Urakoze mugore mwiza. I love you so much. Wangiriye neza nawe. Tubizi ko akinyuma ngakunda cyane. Ndagira ngo noneho warangije nka gatatu. Warangije nk'ihane ndabisanzwe ngo turuka k'inyuma, naho ndagira ngo warangije. Uzi ko nagiye kurangiza k'inyuma utangiye kwinyarira. Utangiye kunyara, utangiye kumanuka. I love you, honey. Niwe turarana. Nkagubwa neza. Turarana nkagubwa neza cyane. Tuba twendana neza, chérie. Twendana neza mu rukundo. Ukanyurwa. Ukaba satisfait, naje nkishima, nta bintu zo gutana mu nzira nk'ingo nyinshi zimwe zagowe zarushe. Data wo mu ijuru akomeza atugirize neza, akomeza aturinde, aduhe kurambana. Imana ishimwe cyane, ni ukuri. Ngo nahaye, uzi ko nangiye kurangiza ko inyuma watangiye kwinyarira. Ngo nahaye nenda bisanzwe, ngo ntondeho mpasha k'inyuma, ngo ni wowe turarana nkagubwa neza. Hanyuma nta bintu byo gutana, turindane, tuza turindana. Ntabwo mpeze nk'ingo zo muri iyi minsi ziba zihaye zishwana zitarindana. Cyokora wa mana we. Hanyuma hari n'indi video y'ababyinnyi nabonye, abaririmbyi bagira, ariko uriya video mwabonye y'umugore, uriya muhungu ujya muri social media w'umurokore, ninde di, ninde yitwa ngo iki? Mumbwire kuko ntabwo ndi kubyibuka neza. Ninde uyu mutipe wari wigeze ngo kujya kubyina ku rubyiniro ngo agatura urumogi, urumva, ngo agatura urumogi, ngo kwenda mu mwuka. Uyu murokore azi kwendana mu mwuka, ni gahunda yo kurindana. Yitwa ngo iki wa mana? Uyu yateye n'ivi. Oya, Fofo we mureke, Fofo we ni indaya butwi itwihishemo iki. Erega mureke mbabwire namwe mwabanyamurenge mwe bano mwagaragaye, namwe muri indaya. Ikintu nuko icyo muturusha nuko mutwihishamo, mukihisha mu gakiza. Naho ubundi rwose mureke mbabwire na rwose Fofo we ni imbuku. Fofo yagiye kuri umwe, ajya kuri undi, ajya kuri undi, kuko video ziratandukanye zina mana munkurire Fofo mu bwonko. Ehe, Trezor, uyu mugore wa Trezor, uyu bazashakana, sha ntimuze kumutera amabuye pe. Nta nubwo yari ari kuvugana n'abahungu, oya. Amakuru namenye kandi yizewe, ahubwo tugomba gushaka iriya njajwa, yari ari kuvugana n'abagore bagenzi be aba bakobwa. Urareba ari no kwisi, cyo kurateye neza uriya mwana, mana yo mu ijuru. Mu buzima sindabona.